za kabiri aho nabonaga ntwaye nabwo imodoka nini y'umweru kwasiteri itwara abagenzi turamanuka ariko ngo mbona imbere yanjye nshoreranye n'imodoka ntoya imodoka ikagenda mbega turi kumwe imodoka ziba ziri kumwe neza ku buryo imwe ihagaze indi yayigonga turamanuka ngo ngeze Bumazi mbona ati ningera Intendezi mwajya nyine narebaga mu modoka nkabona harimo imyanya ariko nkabona harimo abantu bakeya ndavuga ati ningera Intendezi ndaza gutwara abandi bantu bakamamaza kuri telefone navuga ati Intendezi urabatora abantu mbwa ati yego ndabatora ndabizi ndamanuka none ngeze kuri Shangazi niho byancangiye iyo modoka ya kwasiteri nyivamo nako ndamanuka hari umugezi kuri Shangazi noneho njya kuri wa mugezi mbona barampindure bampaye imodoka ya Hilux naje ndamanuka njya ku mugezi navuga ati reka ngende mvoma amazi kire muri no modoka nyuzuze kwasiteri bayiguhinduriye kwasiteri barayimpinduriye imodoka ya Hilux yo yari imeze ite ntushyiremo amarangamutima oya nta marangamutima ndi gushyiramo ngenda bivuga uko nabibonye nabonaga ari imodoka ya Hilux nshyashya y'umweru ndangije ndavuga ati reka ngende hoya iyo kwasiteri ahubwo ntago nayivuyemo twageze kuri Shangazi irahirima none ihirimye ngo nje mvamo ndavuga ati iyi modoka ihirimye mwana reka nyikurikire ntago nahisiga hari ibibo ngo irahirima iragenda mpagaze ndi kureba mbona igeze epfo ku mugezi ndamanuka none mpageze nkihagera mbona mbega hahagaze imodoka ya Hilux abariyo bampindurira ntambwe ngo uratwara iriya ndavuga ati none ukuntu bimeze rero banze mvoma no mazi nimara kuyavoma abariyo ntwara njyana i Kigali nuzuze no modoka abariyo ntwara nabonaga mfite amajerekani mashyashya nkavoma nterekamo imodoka iruzuye ngiye kubona ngo mbona haje undi muntu mwese kuje kuvoma ukazana akajerekani gatoya kuzanya akajerekani gato ko kitazanye ijerekani ngo akangaka niko keza niko katamvuna nangati okay nangati nta kibazo ubwo nawe uje kuvoma ndangije ya modoka imaze kuzura njyamo ndayatsa ndongera ndaza ariko nakangutse ntamenye ngo ngeze i Kigali ntamenye ngo kuko urumva byaze nko mu masaa 9 kuko iyo bigeze saa 9 ndabyuka ngasenga telefone irasoma inzozi zita ziracikira zivamo gutyo ndabyuka ndasenga ndavuga ibintu kurota mbona n'amari imodoka kwasiteri igahirima navuga ngo reka nje kuyireba bakampindura bakampinda imodoka kuko amazi ninjye wayivome nabonaga ndi kuvoma kwivo urabona gutya mu cyaro tuvoma kuri kana none ndimo kuvoma ngategeje reka ni kuzura yari amazi meza ngatereka mu modoka ijerekani yuzura nteka mu imodoka iruzu ndangije ndatwara ariko aho byancangiye sinamenye ngo ngeze i Kigali nakangutse ndamenyereza ryari rero turahera n'ubundi kuri iyo modoka kwasiteri kwasiteri ni y'umweru sibyo ni wowe wari uyitwaye njye wari utwaye urayitwaye uragiye kwasiteri nayo isobanura iki ivugabutumwa kuko imodoka zibamo ibyiciri biterwa n'imodoka utwaye iyo ariyo iyo kwasiteri nayo isobanuye ivugabutumwa ariko iryo vugabutumwa ryose riri kuganisha hehe iyo iwanyu iyo mu cyaro kandi nakubwa icyaro icyo gisobanuye ushatse kuvuga ngo urugendo uri gupanga rwa hariya nushaka ubushyizeho toba kuko urumva ko imodoka yageze hehe mu nzira igeze mu nzira irakwama kaburimbo isobanura isezerano ryuzuye si kaburimbo wacagamo yagendaga muri kaburimbo aho hantu rero wageze ikamanuka ikagenda ikagwa mu mukoki yego ikagenda ikagwa mu mukoki mbese reka mvuge ivugabutumwa ryawe mbese umurimo Imana mbese uzahahurira ni impanuka nyine urabyumva uzahurira n'ibintu bishaka kwangiza ubutumwa bwawe ushatse kuvuga ngo ushobora kuba wahahurira ni urugero aho ngaho ushobora kuba wahahurira n'inkumi ikaba yashaka ko mukora ibidakorwa ushobora kuba wahahurira n'ibibazo runaka
bituma nyine ikora impanuka ikagwa iyo ngiyo, noneho kubona uhindurirwa ugahabwa indi, ibaze nawe impamvu uhinduriwe. Ariko kwasiteri na pikapu kinini ni igiki? ni kwasiteri. Bishatse kuvuga ngo aho ngaho witonde. Yego harimo umugisha, ariko wo uvuye mu muruho, reka mbivuge gutyo, ku buryo ushobora kwakwa impano nona, nyuma ukazongera kugirirwa icyizere ugahabwa izindi ntoya ariko ziri munsi y'izo wari ufite y'urwego wari ugezeho. Bishatse kuvuga ngo amazi wavomaga, kuvoma amazi asobanura imbaraga z'umwuka wera, sibyo? Kubu yarapfundikiye, ibido ryari ripfundikiye, nyine navomaga ngatereka muri kwasiteri gapfundikiye. Amabido yari menshi, asa neza asa nabi. Amabido asa neza niyo y'imihondo asa neza, ariko naterekagamo apfundikira imodoka ngirinda yuzuza ko bapakira hirwa isi kuza. Ibido ubwayo isobanura umutima wawe. Noneho umufuniko, kuko akenshi ukunze kuba ari umutuku, nushake ntuba ari umutuku, ariko uko waba usa kose umufuniko usobanura guhamya, mbese ni umuntu umwanzuro, urabyumva? Kuko impamvu usobanura umwanzuro, urabona iyo uvomye ntiwakikorera ibido utapfundikiye, ubwo nyine wafashe umwanzuro urapfundikiye kugira wikorere amazi atagira ute, atameneka. Ndizera ko aho byumvishe. Noneho ayo mabido wavomye nyuma ukaza kuyashyira muri iyo pikapu, nayo ni ivugabutumwa, kuko ntishaje, ariko ni intambara. Nushake wirinde muvandimwe. Noneho kuba utamenye ngo ugezeyo cyangwa ntuvuyeyo, aho hariho ikibazo. Ugomba gusenga ukabaza Imana uti, Mana njyeyo? Imana irimo irakuburira, ariko ku nama yanjye ngewe, ku nama yanjye n'umutima wanjye nakubuza, ariko ku nama y'Imana wasenga ikakumenyesha amakuru nyayo, kuko uzahurirayo n'ibigeragezo, uzahurirayo n'intambara nyinshi. Aho hantu barakwiteguye nubwo utabizi, nubwo ari iwanyu barakwiteguye, ubyitegure, ugenda ubizi ko nucunga nabi uzasigayo agahanga k'umwuka wera. ndabizi kabisa. Nuko rero sawa nyine.